African Healing Hub yabazaniye promosiyo idasanzwe ku ndwara zitandukanye harimo nka diabete, hypertension, hepatite, impyiko na prostate. Wabasa ugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye nka amibe, teniya n'izindi? Cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse? Ufite se ahubwo indwara z'uruhu cyangwa ukeka ko wahumanyijwe? African Healing Hub mwakunze cyane nk'igisubizo kuri izo ndwara zose yabazaniye promosiyo idasanzwe kuko ubu kuvurwa ari nk'ubuntu. Aba ngaba bafite inkomoko muri Tanzania kuko bakorera muri East Africa yose ndetse bagakorera no mu Rwanda. Bafite ubunararibonye mu kuvura bakoresheje imiti ikomoka ku bimera. Bavura cyane abagore bakunda kugira ibibazo mu myanya y'ibanga nk'ama infection, imihango idakama n'ibindi. Bavura kandi n'abagabo bagira ubushake buke mu gutera akabariro n'abatishimira ingano y'igitsina cyabo. Bakagira umwihariko kandi mu kuvura bakeka ko bahumanyijwe cyangwa barozwe. African Healing Hub ni inzobere mu by'ubuzima. Bahamagare kuri nimero ziri kuri ekara yawe bagufashe. Akarusho nuko aho waba uri hose ku isi bakugezaho imiti yabo kuko bakorana na DHL. Kuva kera mu nkuru zo hambere wasangaga ikibazo ari inguta bakuru babitsinda abato bagakura byitwa iby'isoni bituma bagacuka bagame yanyagirwa ntakome. Niho hagubutse Imana iragorora ku gitsina gore Cosmo Team Rwanda ituzanira Cosmo Pad. Kiguha amahirwe yo kubagura ipaki irimo udutambaro dutanu ngo ushobore gukoresha mu myaka ibiri tukirambanye umwimerere ukabuciye ukubira ukundi n'inkuru zo kubabwa na Pad. Reka nokere bayikazi kuri ya YouTube channel yanyu ya Rock Entertainment. Uyu munsi nagutegeze kubajyana kure. Turaza kuba turi hano hafi mu gihugu cya Tanzania, mu gihugu cy'abaturanyi. Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yabyutse gutya yikoma igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'amahanga muri rusange, ariko by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Imbere y'abantu ashize amanga, aca agasuzuguro, aca akamenyero kabisa Abanyamerika, abaha agasupu ihambaye cyane. Perezida wa Tanzania Samia Suluhu ubwo bari mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 60 y'igipolisi cy'igihugu cya Tanzania, nibwo yafashe ijambo yikoma ibihugu bikomakomeye by'amahanga. Ni nyuma y'uko ibihugu bikomeye byo mu Burayi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika basohoye raporo bameze nk'aho bari kunenga Tanzania, bafite ukuntu bayigaragaza nk'aho nta demokarasi ari igihugu mbega kidashyigikira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Icyo gihe ibyo nibyo byatumye Samia Suluhu mu ijambo yafashe akavuga, yavuze ati ntabwo ibihugu by'amahanga bigomba kutwinjirira uburyo twebwe tuyoboramo igihugu cyacu, kuko natwe ntabwo tujya twinjira mu buryo bayoboramo ibihugu byabo. Ibi ni ibyabaye nyuma ya raporo yasohowe na delegasiyo y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ubwo bikomaga Tanzania. Iyo delegasiyo n'ubundi ikorera muri Tanzania basohoye raporo y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi bari kwikoma by'umwihariko igihugu cya Tanzania, bavuga ati Tanzania nta demokarasi ihari, abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakomeje kuburirwa irengero, bamwe bakomeje gufungwa abandi bakicwa. Iyo raporo irasohoka. Iyo raporo imaze gusohoka ari ku itariki 10 z'ukwezi kwa 9 ejo bundi, nibwo nanone twagiye kubona tubona Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, by'umwihariko Canada niyo yogiye isohora raporo imeze nk'uko ngo ivuga ati muri Tanzania batavuga rumwe n'ubutegetsi bari kuburirwa irengero, abandi bari kwicwa, abandi bari gufungwa. Ibyo birarangira. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo ziza zikurikiye. Zo noneho ziza zimeze nk'aho ziri kurasa ku ntego zitari guca ku ruhande. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasaga nk'aho zo ziri kugaruka ku rupfu rwitwa ngo ni Ali Muhammad Kibao utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tanzania uherutse gupfa mu cyumweru cyashize. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaravuze ngo icyo gihe ziravuga ati abantu muri mu gihugu cya Tanzania bari gushimutwa, abari muri opposition, abandi bari kwicwa ndetse banenga cyane by'umwihariko igihugu nka Tanzania, bagaragaza ko nta demokarasi, nta kwishyira ukizana, nimba batavuga rumwe n'ubutegetsi bari kwicwa, bagafungwa, abandi bakaburirwa irengero. Nk'uko byatangajwe, ubundi ibi byose bijya gutangira byatangiye ubwo umugabo bita ngo ni Ali Muhammad Kibao ubundi yahoze muri rino shyaka riyoboye muri Tanzania, arihoramo, yaribagamo, ariko arishize imyaka myinshi yararifuyemo, aragenda nawe ajya gushinga irindi shyaka, yabaga muri irindi shyaka ubundi bita ngo ni Chadema Party. Niryo shyaka yarasigaye aba, niryo shyaka nyine ritavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se naririya shyaka riyoboye muri Tanzania. Uwo mugabo bita Ali Muhammad Kibao yakomeje kugenda agaragaza ko adashyigikiye politiki y'uyu Samia Suluhu Hassan uriho, kavuga ko yabuze ku wa gatanu w'icyumweru cyashize ubwo abagabo abafatira intwaro binjiraga muri bisi yari arimo ari kugerageza gusohoka mu mujyi wa Dar es Salaam
bahagarika iyo bisi binjira muri iyo bisi bafite intwaro bafite n'amapingu uyu mugabo utavuga rwe n'ubutegetsi ari Mohamed Kibao bahise bamwambika amapingu baramujyana bamukura muri iyo bisi yari igiye gusohoka muri Dar es Salaam byakomeje bitangazwa n'umwungirije muri iryo shyaka ayo we rya Chadema avuga ati umurambo we waje kubonwa nyuma y'iminsi hashize umunsi nibwo baje kubona umurambo wa Ali Kibao Mohamed bawusanga kuri mu nkengero z'umujyi ahandi nyine bita ngo ni mu nzara z'umujyi niho baje kumusanga bajya kumukorera autopsy bigaragaza ko mbere y'uko apfa yabanjaga kubitwa bibi cyane ndetse bakanamusuka aside mu maso ku buryo byari bigoye ko wabasha no kumenya isura ye niko umwungirije bita Tunduru Isu yatangaje wungirije muri iryo shyaka gusa ibyo nanone ibi urwo rupfu rukimara gutangazwa rwutavuga rumwe n'ubutegetsi waruyoboye iryo shyaka Chadema uyoboye igihugu muri kano kanya Sam Yasuruhu yafashe ijambo nawe agaragaza ko ababajwe n'urupfu rw'uwo mugabo atabishyigikiye adashyigikiye urwo rugomo anatangaza ko agiye gukorerwa iperereza bakamenya ngo ninde wishe uyu mugabo utavuga rumwe n'ubutegetsi bwabo cyangwa se uyu politiki wundi perezida w'igihugu niko yatangaje tugiye gukora iperereza tumenye byagenze gute yihanganisha n'umuryango we gusa leta zunze ubumwe za Amerika zo ntago zizeye ibyo perezida w'igihugu cya Tanzania yavuze leta zunze ubumwe za Amerika zo zahise zijya ku mwanzuro n'ayo mahanga yandi ibyo bihugu by'uburayi bihita bitangaza umwanzuro uvuga ngo uwo mugabo yishwe n'abayobozi ba Tanzania cyangwa se yishwe n'ubuyobozi bwa Tanzania butavugaga rumwe n'uwo munyepolitike wundi ugiye perezida wa Tanzania avuga ati turi gukora iperereza tumenye n'iki cyamwishe byagenze bite Amerika yose ijya ku mwanzuro ivuga ngo nibwe tunenga nta demokarasi yari ubuyobozi buriho ni kuri kwica abantu abandi bakababurisha abandi bagafungwa ngo nuko batavuga rumwe n'ubutegetsi bwayo ibyo rero nibyo byababaje Sam Yasuruhu arategereza ejo bundi none ubwo bari bari kwizihiza imyaka 63 ya polisi y'igihugu cya Tanzania nibwo yafashe ijambo yiyamara leta zunze ubumwe za Amerika kandi atanga impamvu umva ko zifatika uyu mugore mu kahinda kenshi ubona ko afite n'umujinya ababaye cyane yabanje gusa nk'uwiyama ibihugu by'amahanga arabibwira ati twebwe twatangaje raporo igaragaza ko turi gukora iperereza ku witabye Imana ni umunyagihugu wacu wapfuye iperereza riri kujya mbere mwebwe muri bande muza kutubwira ngo umuntu nitwe twamwishe cyangwa yapfuye gutya kandi iperereza rigikorwa niko yatangiye ababwira ikindi yongera kwibutsa ibihugu by'amahanga yibutsa uburayi by'umwihariko ariko ukabona ko yabwiraga leta zunze ubumwe za Amerika arababwira ati ntabwo iki gihugu cyacu kiyoborwa n'ibihugu by'amahanga cyangwa se n'ibitekerezo by'abanyamahanga iki gihugu kiyobowe n'itegeko nshinga rya Tanzania gusa ntabwo kiyobowe n'Amerika ntabwo kiyobowe n'ikindi gihugu icyo ari cyo cyose twebwe tuyobowe n'itegeko nshinga twitoreye nta bitekerezo byanyu dukeneye ndetse Sam Yasuruhu yongeye gusa nk'ucyurira leta zunze ubumwe za Amerika ziba zigira nk'aho ari igipolisi cy'isi cyangwa se ari bo bantu bafite demokarasi irenze cyangwa se ruhantu hari umutekano uhambaye ku isi arongera amera nk'ubacyuriye ntabwo yigeze yerura cyane ariko nibwo yari ari kubwira nibwo yanyushishemo aravuga ati nimba umuntu yapfuye mu gihugu cyacu iperereza rikaba riri gukorwa ni ibintu bisanzwe ku isi yose ko umuntu ashobora kuba yapfa polisi igakora akazi kayo iperereza rigakorwa nk'uko muri leta zunze ubumwe za Amerika gushyira intwa imbunda ku murongo byabananiye ngira ngo njye mbibabwira ko imbunda muri Amerika ni ikibazo gikomeye cyane zirandagaye hose ati abantu muri Amerika bahora bapfa abantu bararasana ariko nta muntu ujya kubivangira muri izo gahunda zanyu ashaka kubabwira ngo ibibazo ahantu hose biraba ku isi ku muntu ashobora kwicwa cyangwa se akaba yakwica undi ndetse nibwo yongera ababwira ati abambasaderi bacu cyangwa se delegasiyo yacu ibiri ya Tanzania iri muri Amerika cyangwa ikindi gihugu icyo ari cyo cyose iyo muri ibyo bihugu dufite amambasade hapfuye umuntu cyangwa se urugomo nk'urwo rubaye ntabwo tujya tuza gutunga agatoki ibihugu byanyu ngo tubibwire ngo nta mutekano uhari nta demokarasi ihari muri kunyereza abantu muri kubica ntabwo twe tujya tubibabwira kuki mwebwe abantu mutuma ngo bazi gukora muri Tanzania batanga raporo nk'izo bakadutunga agatoki kandi namwe iwanyu bihaba ko umuntu ashobora kuba yakwicwa Sam Yasuruhu kugira ngo ubone ko ari leta zunze ubumwe za Amerika yavugaga yongeye kubwira abantu yari ari kubwira muri disikuru yaravuga ati reba nk'ubu ngubu hari igihugu cy'igihangange uwahoze ari perezida w'icyo gihugu uri kwiyamamaza ejo bundi habuze gatongo bamurasa inshuro ebyiri yarokotse urupfu rwa mbere bagiye kumwica arokoka urwa kabiri ejo bundi ariko twebwe ntabwo twigeze tuza kwivanga muri politiki zanyu nta gihugu icyo ari cyo cyose yaba icy'iburayi yaba icyo muri aziya
kigeze gitunga gatoki Amerika ngo kibabwire ngo nta demokarasi iri mu gihugu cyanyu, kuki abantu bari kwiyamamaza cyangwa abantu bahoze ari abaperezida muri gushaka kubica, nta muntu wabatunze gatoki. Kuko iperereza muri kurikora mu mutuzo, mumenye ninde washatse kwica uwo muntu wahoze ari perezida wanyu cyangwa se umukandida. Kubera iki twebwe iyo habaye ikibazo icyo ari cyo cyose mudutunga gatoki ngo nitwe turi kubikora? Kuki twebwe mutaduha umudendezo ngo dukore iryo perereza ryacu? Kuko namwe tubihora mugakorera iperereza ryanyu mwisanzuye. Ijambo mvuga ko ririmo gucyurira Leta Zunze Ubumwe za Amerika no kubereka ko ari ukuntu umuntu nyine gutunga agatoki, kwereka ko hari amakosa ukora mu byo ukora, nawe ukahita umwibutsa ko nawe yuzuranye andi makosa menshi, ariko we nta muntu ujya umwereka ayo makosa akora. Nicyo Mbega yashakaga kumwereka, ababwira ati Mbega yamubwiraga ati murashaka kudutokora, namwe mufite umugogo mu jisho ryanyu. Ryari ijambo ryuzuyemo inyuro no kubereka nabo ibyinshi bakabanje bagakemura, cyangwa se bo uko bakora ibyabo, kuno bakagombye kureka Tanzania ikayoborwa n'itegeko nshinga ryabo, bagakora utuntu twabo. Uyu mugore nyine wumvaga ko yari ameze muri kubacyurira Donald Trump mu minsi ishize, ubwo ejo bundi bongera kugerageza kumurasa ku nshuro ya kabiri benda kumwica, nibyo yari ameze muri kubacyurira. Nanone ko nabo bafite byinshi bakora biperereza bucece, nta muntu bavangiye. Ndetse Sami Yasuru yongeye kwizeza Abanyetanzania n'isi muri rusange, arababwira ngo igihugu cyacu kizakomeza kiyoborwe n'itegeko nshinga ryacu, turirinde ku buryo nta muntu uzaturuka hanze cyangwa imbaraga izo arizo zose zizaturuka hanze ngo zize zivange mu miyoborere y'igihugu cyacu, nitwe tuzakiyoborera. Reka mbese nkuri kubwira Abanyatanzania ati ntibagire ubwoba, ibintu bazakomeza bikore mu buryo bwabo. Tami Yasuruhu yakomeje avuga ati ntabwo dukeneye abantu baza gukora mu gihugu cyacu abanyamahanga, ariko bagashaka guhita bigira nk'abatekinisiye ba politike yacu baje kwitekinika kugira ngo bayishyire ku murongo babashaka. Avuga ati igihugu cyacu tuzakomeza twiyobore mu buryo twihitiyemo kwiyobora. Uyu mugore Sami Yasuruhu niwe muperezida wa mbere w'umugore uyoboye igihugu cya Tanzania, aho yagiye ku buyobozi mu mwaka wa 2021 nyuma y'urupfu rwa Magufuli. Gusa nanone ibingibi bikahita bitwerekeza mu kwezi kwa munani ejo bundi, ubwo abantu benshi batavuga rumwe n'ubutegetsi bari bari mu myigaragambyo muri Tanzania baje gupakirwa bose bajya kubafunga. Umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu icyo gihe warahagurutse wikoma Tanzania cyane, gusa Tanzania yo perezida uriho agakomeza kugaragaza ko ibintu biri ku murongo kandi biri gukorwa hakurikijwe itegeko nshinga ryabo bitoreye muri bayobore. Reka tuze kureba icyo Amerika iribuze gusubiza, kuko nayo yari yikomye Tanzania cyane. Tuze kureba biragana ibya Tanzania cyane ko bari kwitegura n'amatora, turebe ese ninde ugomba kuyobora Tanzania mu minsi iri imbere. Reka mbabwire ngo ibuka gukora subscribe ze dukomeze n'izindi nkuru zimeze neza mu kanya gato kagiye kuza. Ciao ciao. Kuva kera mu nkuru zo hambere wasangaga ikibazo ari ingutu abakuru babitsinda abato bagakura byitwa ibyisoni bituma bagacuka bagamiye anyagirwa ntakome. Niho hagubutse Imana iragorora ku gitsina gore Cosmotive Rwanda ituzanira Cosmopad. Akenda k'iyo shusho ushobora gukoresha igihe uri mu mihango ukabana akamesa ukongera ukagakoresha nta mpungenge. Cukubiri n'inama zo kwicara ku dutebe tw'imivumba ku kwezi kurundutse ngo birizewe bituma imishinga yawe idindira ukoresha Cosmopad. Akenda rukumbika gutera inkingi imirimo yawe igakomeza nk'aho ntacyabaye.